Nitwa Segikazi, nkaba ntuye Iburasirazuba, niga mu mwaka wa kane accountant, nkaba mfite imyaka 17, nkaba nkunda ibintu by'imideli. Plan yanjye numva nifuza kuzaba designer mu gihe kizaza, niyo plan yanjye, cyangwa se gukora business. Nahereye kera cyane nyikunda cyane, nkunda fashion cyane nyine, nkunda ibintu by'imideli, niyo mpamvu nyine yatumye nza muri fashion. Just icya mbere ni discipline mu byo nkora, nkakora cyane kandi nshyizeho umuhate, kuko icyo nshaka nta wundi wakingiza njye ubwanjye ntabyibanje nyine. Icya mbere ni ugukora ibintu biri muri discipline, nkakoresha imbaraga nyinshi. Mfite impano yo kumodelinga, nkaba nagira n'impano yo kubyina ibya kinyarwanda, nkaba nshaka nanjye kubiteza imbere nifatanyije n'urubyiruko. Kumodelinga, nshaka kumodelinga nkajya nagera ku rwego rukomeye mu gihugu, cyangwa se nkaba narenga n'imipaka y'u Rwanda, kuko ndabikunda kandi numva nzabishobora. Icyo nkunda kinini, uruhare runini, ni ugukina amakinamico. Impamvu mbikunda nyine ni uko mbyiyumvamo, numva ari byo nyine bindimo, numva ariyo mpano yanjye. Icyo ngamije ni uko bibaye ngombwa impano yanjye yazamuka. Urumva rero izamutse hari n'aho yangiza kandi heza. Ikintu cya mbere cyakorwa ni ugushyigikira igikorwa. Hatabaye gushyigikira, cyangwa natwe ubwacu bari muri groupe yo kwerekana amakinamico, tutagize imbaraga ntacyo twageraho. Icya mbere nyine ni ubushake. Ikintu cya mbere nasaba ni ugushyigikirwa, kuko iyo umuntu ashyigikiwe ni naho abona imbaraga zo kuzamuka, akavuga ati byibuze hari abandi inyuma. Nitwa Havugimana Peter, mfite imyaka 20 y'amavuko, nkaba yewe nkina filimi, comédie, théâtre. Ikindi ni uko njye niyumvamo impano. Umushyira nkagenda na moto, kandi nanjye mbona yitega zaku. Plan yanjye y'ubuzima, numva nakora ibyiza bishimisha abantu, ku buryo wenda nazageza ubutumwa bwanjye mbunyujije muri uko gukina filime, nkazabigeza no ku rwego rw'igihugu ndetse no hanze. Twicaye turareba, urubyiruko ni imbaraga z'igihugu, kandi urubyiruko nanone rw'ubu rwatakaje wa muco wa kera. Turavuga rero groupe yacu ni groupe yaza iremamo urubyiruko rw'iki gihe wa muco watakaye usigaye mu bantu bakuru. Ku ruhande rw'ubuyobozi cyangwa se abakunzi bacu babona ibyo dukora, nagira ngo baduhe, batube hafi, baduhe inama, tube twabona n'amahugurwa, kuko abo dufite turiyeranja tugakora ariko nta bumenyi buhagije dufite. Turashaka information mu rubyiruko, ku buryo buri department ivuga ngo ibyo nkora ndabikora ku buryo bw'umwuga.